Sasa Ya, ndabatumiye ku itariki 19 z'ukwa 10, tuzaba tureba aka gafilime gashya kasohotse. Buriya hari ijambo rijya rinijya rikankorogoshora ngo filime zo mu Rwanda sinjya nziriya, ngo ni ibintu by'ibiteyatere. Oya, washyizeho iyihe nkunga kugira ngo ariko izo filime zihinduke? Ubwo rero ngenda batumiye tureba ino filime y'ubwenge y'inyarwanda, urumva? Mugomba kurenza. Noneho ni Homeland hariya neza hateganye na stade, muzaze turye ubuzima. Kandi ntabwo nzaba ni njyenyine pe, ntimugire ngo, kubera ko bazaba ari abo bakinnyi bose bakinnye muri iyi filime n'abandi benshi batumiwe bazaza, urumva? Muraza mubone za Will Be There. Ntabwo ari ibyo gusa kandi, hazaba hari abakomediye bagiye batandukanye, hazaba hari n'abahanzi n'ababyinnyi, tureba n'iyi filime nibwo izaba igisohotse. Ariko ibya filime byo bimeze bite? Sasa amafaranga ndayabahaye. Amafaranga ndayabahaye, ndahebye, mbahaye ayanjye. Kandi namwe icyo nyine murakizi. Icyo nkeneye ntabwo umushona ari umupfu. Yewe, itara barimene, murabibonye? Yes, boss. Uyu mugabo bamwita Pike Production, muramubona atambuka yishamitse. Shhh. King Park yabaye director. Yewe, ingumi, harimo ingumi. Iyi filime ntisanzwe. Skype niko bamwita uriya mugabo. Joe mwamubonye ariko? Boss. Bose. Amasaha make cyane ndagusubiza. Nkubita igihe gitoya nkwereke. Dore kode mwishyurireho ni 5 na VIP ni 10. Hey. Filime ya Aime Cardinal nawe muraje mumubone. Kandi mubizane bigishyushye. Taka impyiko n'imyijima bigishyushye. Hey! Harimo n'amarozi. Yewe, mubonye ukuntu umuntu aguruka? Mupfumu ngabo twatewe, basore baryamira amajanja. Dore isasu, dore isasu, bimeze bite? Ntucikwe. Hey! Yewe, dore umugeri nuku tuzaba tureba ingumi ya Rarasarama, murayibonye? Irambebe kumukuramo ifu. Ranga uriya mubebe ko bari kumukuramo ibifu wanga hakuno. We ninde? Uwo ninde? Uyu muntu nta hantu mumuzi, uyu muntu nta hantu mumuzi. Ariko se we bitabyaye? Bamwita Musa Savimbi. Bamwita Musasa, yarasatse. Eeeh! Ayiwe, ni ukuvuga ngo rero batugaruke ku byacu. Ni ukuvuga ngo ni ku itariki 19 z'ukwa 10 muri Homeland hariya hafi yo kwa Rwahama gutya hateganye na stade, hejuru hejuru muri etaje harashya, urumva ni ahantu heza cyane. Rero gura itike yawe, dore kode ugomba kwishyuriraho ukagura itike. Wamara kuyigura ukampamagara ukambwira uti: "Savimbi, nishyuye yanjye." Kwinjira ni 5, VIP ni 10, ariko ayo mafaranga ukanayakonsomamo. Kandi ntabwo ari ibyo gusa, zaba ari abakomediye, aba DJ, imiziki n'abahanzi, byose byose, n'abandi bantu bose bazaza kudushyigikira basanzwe bakina filime nyarwanda muzahurira. Ubwo rero njye nzaba nagafashamo nisize agasenda. Iyi filime niyo filime nzasobanura kabisa, urumva? Aho ntabwo nzabanza kunywa, oya oya oya.